Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je reka nongere mbasuhuze kandi mbaherize ikaze bakunzi ba Five Guys TV nizere ko mumeze neza abatameze neza namwe kandi mbabwire ko buriya ibintu byose biba kubera Imana ibintu byose ni Imana ibigena niba ariko ubyutse ugasanga umeze neza nanone dushime Imana uyiherize icyubahiro kuko ibintu byose niyo iba ibifite mu nshingano iba yabikoze yabikoreye gushaka kwayo mbahaye ikaze uyu munsi rero turi mu karere ka Nyagatare niho akazi kacu kakomereje imbere yanjye kuri kamera ndi kumwe n'umugabo mubona ko ari umugabo ufite ikibazo ariko naravuze nti ese kubera icyo umuntu ashobora kukubwira ko afite ikibazo ukanga kuba wamugeraho hari umuntu wari watwandikiye atubwira ko dushobora kuza gusura uyu mugabo ndavuga nti kubera iki tutaza kumusura ngo tumenye amakuru yiwe tumenye umuntu burwaye muri kureba uko bwatangiye niyo mpamvu nafashe urugendo nkava I Kigali nkaza kumusura kugira ngo niba utarigeze umubona uyu munsi ariko ukeneye kumenya inkuru yiwe tube twamuganiriza tumenye uko byamugendekeye tumenye se abaho gutemba ubuzima bwe bwa buri munsi niyo mpamvu tumuhaye ikaze reka tutangire tumuganirize hanyuma tuze kumenya byinshi kuri we niba kandi uri kureba ikintu kiganiro mbibutse ko mugomba gukora subscribe kandi niba uri buze kumva ko hari ikintu ukeneye kumufasha umufashe bahaye ikaze rero reka dutangire tuganire n'uyu mugabo papa uratangira avuga amazina yawe hanyuma dukomeze njyewe ni twamvuye kure Omar aba ndu mugabo ufite umugore n'abana bane tukaba dutuye mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Rukomo mu kagari ka Gashenyi mu mudugudu wa Karugondo Okay. Urakoze cyane hanyuma impamvu nyamukuru yatumye tuza gusa ni uko ufite ikibazo cy'uburwayi uratubwira se watangiye kurwara ryari wafashwe ryari njyewe uburwayi bumaye igihe kinini hafi imyaka 50 n'indi ndi uwo muri 72 ubwo ufite imyaka ingahe ubwo mfite imyaka 50 hariya mu itatu nanganiye naho ngaho Yesu ubwo se nubwo wagira ngo wari uvukanye ari ubwo ni bwaje buhoro buhoro waje mfite nk'imyaka 5 nanga 7 ko nkura ukagenda bukura bivuze ngo wewe wavutse umeze neza urangije urakura utangira buza gake gake ukeneye buza gake gake bukura waga kugeza ubu ngubu uko mbibona ko nguko ngo icyo gihe uburwayi buza uko byamera kose wagiye kwivuza ngo umuntu yavuga ati wivurije hehe ubu ngubu kugeza uyu munsi nyine ubigenza ute kugira ngo urebe ko bwagabanuka ahubwo kugira ngo bugabanuke bukavukire kwiyongera uyu ngo waraje nagiye kwivuza sehashika nagiye na Kanombe na Faisali ubwo biranga ubwo ni ugutegereza ikindi gihe kindi kuko abaganga bagenda bantumaho batagusuzuma nibyo mba ntegereje uri ujya kwa muganga se ubu ngubu nyine muri iyi minsi ujyayo cyangwa wararekeye bawubereye mu rugo muri iyi minsi nibereye mu rugo kuko barambaje biranga barakubaze biranga icyo gihe aho hantu hose wagiye kwivuriza ujye bakubwira ko urwaye
ntakintu bambwiraga kuko sobara bagasuzuma bakaba bagiye gupima amaraso ngo bazambwira umurokwe ntabwo barambwira indwara nyakuri ya n'abandwaye barapimaga barenza kubwira ngo ntakintu babonye ariko bakaguha imiti nawe nta miti ntayo nta miti baguha nayo babanje gupima amaraso hanze ngo bazambwe igisubizo batwaraga amaraso hanze bavuga ngo bazaguha igisubizo ubwo nabyo nta gisubizo ndabona nta gisubizo urabona none si ubwo umuntu se ashobora kuvuga ati wenda ubwo ni ubuvuzi budateye imbere wenda wabuze kubera ko wenda cyangwa kuvuga ati ntabwo bakwitayeho cyane kugira ngo babe bagukurikirana uvurwe akaba ari ubuvuzi wenda bukiri hasi ukaba wenda iyaba waragerageje kujya hanze byari gukunda no hanze naho nagezeyo no hanze nagezeyo naho barasuzumye yabaga ko bitashoboka hanze wivurije yivurije muri Koreya muri Koreya Koreya yihe y'amajyepfo amajyaruguru y'amajyaruguru muri Koreya nyine mbwira urugendo rwo kujya muri Koreya uvuye mu Rwanda byatangiye gute kugira uva mu Rwanda no mu Rwanda hariho umuteramunga wanje mfasha kugerayo ako ni nyine ntacyo byatanze nabyo muri Koreya ho bakubwira ngo iki nubwo nta kintu bambwiye nabo bavuze ngo kubaga ntibyashoboka ngo bambaze uko umeze nahita mbaparalize wahita ubaparalize aho ni ukuri nabo nta ndwara bavuze iyo ari yo none se gutya kuvuze ngo bakubaza bahita ubaparalize gutya nyine iyo umeze gutya iyo ufashe hano aha iyo umuntu agukozeho uba uri kumva nyine ko umuntu agukozeho mbona ko amwozeho wumva ko umuntu agukozeho buri make nyine runo ruhande n'ubwo rwawe akora urumva ni ruzima nyine ubwo umuntu amwozeho niba ko amwozeho iyo umuntu agukozeho wumva ko agukozeho ubona uburwayi bwatangiye gukara ryari uko bugenda bukura ni uko bugenda bukara ntabwo naba ngo bukara ryari ngo ni ryari uko nkura ntabwo bugenda buzamuka nabwo bugenda busamuka sinzi ko ndi kukumva neza cyane nakumva mikoro reka nzajye kutumva mbo hanyuma se ubwo wambwiye ko ufite we mudamu n'abana bangahe aryo n'abana bane abana bawe bo ni bazima bimeze bite babiri ni bazima nako batatu ni bazima undi umwe ni urwaye ntabwo se bigeze bakubwira nyine ikintu kibitera nta kintu bigeze bamubwira mbo ni ukuvuga ngo mu muryango iwanyu muri famiye yose iwanyu aho uvuka wowe aho uvuka ho bimeze bite nta n'umurwayi ni wowe wafashwe n'uburwayi wenyine njye njyenyine ngo ukomeze nyine ukomeze wihangane ariko wenda hari igihe ibintu biba nyine kubera impamvu umuntu aba agomba kubyakira rimwe na rimwe none se ubu ngubu uyu munsi ntabwo uba wumva uri kumva uburibwe nyine uburibwe buraza ariko nkabwakira ntabwo byagenda uraribwa iyo ugiye kwa muganga se ntabwo bashobora guheza n'imiti yawe yo kugabanya uburibwe wenda ntayo ahangaha se iri jisho ryo rirabona neza rirareba ko atari cyane ariko rirareba none se urabona ukimara gutangira kurwara ushaka umudamu se washatse umeze neza cyangwa wari watangiye kurwara nararwaye n'ubundi wari wararwaye uyu munsi se umuntu uri kukureba n'icyo wamubwira uyu munsi icyo namubwira afite umutima utabara yareba uko ameze ngo nta n'ubushobozi si imana yamushoboza abandi nanjye cyane igeze imbere
izamumeze mbone imibereho umari umari umunsa kurici kugira ngo abeho umari umunsi cyakora no guhinga nta kindi urahinga byibuze se ufite ubutaka bw'inyine bugari buryo uvuga ati ndahinga bikandeshaho ntago bisaba ko najya gusabiriza wenda nabuze icyo ndya ubutaka mfite ntabwo bumagije ko byamira kose ugeraho inzara ikakwica kuyanira kose inzara kandi nshaka kuko ubutaka mfite ntabwo washobora kuntunga ngo ntangire mitiweli ngo bavuga basha kunyishyura umwana ku ishuri byose ntabwo basha kuboneka bo uretse guhinga uretse guhinga akandi kazi ukura akandi kazi ukura niye nakaye nako nako ntabwo urumva nyine impamvu ngiye mikubwiye gutyo nuko mbizi neza ko guhinga bisaba imbaraga kandi uko byamera kose ngiye sinzi ko washobora guhinga umeze gutya pe impamvu nabikubwiraga ugiye guhinga urumva nyine birakorohera ntabwo binyorohera nyine nuko wawe nda ejo ntabwo cyonje Je ne sais pas si tu as un nom de Django. Je ne sais pas si tu as un nom de Django. Je ne sais pas si tu as un Django. Je ne sais pas si tu as un Django. Je ne sais pas si tu as un Django. Je ne sais pas si tu as un Django. Je ne sais pas si tu as un Django. Je ne sais abantu rero dutekereza bitandukanye kandi narwo ntabwo babuza abantu gutekereza nyine ibyo bashaka hari ukuntu umuntu ahura n'ikibazo yabona babona nyine arwaye bakavuga bati uriya muryango ati batewe n'inyatsi cyangwa bagira amadini cyangwa bagira ibiki ibyo bintu ntabwo muri sosiyete ntabwo bajya bivugamo nyine ubana gute n'abaturage muri sosiyete bisanzwe nyine abaturage bashobora no kubivuga ahubwo ukiga kubana nabo kubera ko urabyakira ubu cyakubujeho ntabwo wabuze abavuga kuvuga urabareka bakavuga ibyo bashaka wowe ushaka kuba warabyakiriye nta kundi byagenda hari ibyo bavuga se nyine babasha kubivuga bakwita amazina menshi nawe ushaka ati bariya ni nguko uri kubivuga byo ntabwo ntabwo muri sosiyete y'abantu ntabwo ibyo bintu bijya birakuvuga Ngo niki ni bibazo ni kibazo kimwe ariko kirimo ibibazo bibiri ngomba se niki kuva wowe wavuka wisanga nyine kuri iyi si n'ikintu cyagushimishije muri ubu buzima niki kindi cyakubabaje icyashimishije muri ubu buzima waza muri ubu buzima niki cyashimishije nuko mbona ndiho Mani bara mpa mwuka guhumeka nkaba mpumeka nkaba naho ngenda ubwo icyo Imana yaguhaye uracyakira kirana gushimisha naho kuba barabwo umuntu abisanga ufite umuntu muri afite imibereho mibi hatari neza adashobora kwiga ikintu runaka icyo yifuza ngo akibone byaba byakunda mu mutima warababara ubu gutya aha ngaha mutuye leta yo ibafasha iki kugira ngo mubeho leta nta na kimwe byose ndabyikorera byose unitangira mituweli byose nitangira mituweli nitangira umwana ku ishuri ibyo byose ngiye babireba ntabwo nshaka kujya kubibaza bo hanyuma ndagira ngo ngire ugire ikintu ubwira mudamu wawe ko byamera kose mudamu wawe mwarabanye mubana wena ntago wari wakanamira gutya nyine bikabije ariko mwarabanye aragukunda agusanga nyine mu buzima aravuga ati niwe musengeye nkunze murabana niki wamubwira icyo namubwira nuko wenda yakoze kunkunda abona yuko nari meze gutya kandi wenda yari afite abandi wenda abandi bantu bazima babona batamu telefone we nabwo aturiya ni mubogari uriya ameze kurya sinanamwemera ahubwo we mu mutima we akavuga ati ngewe ndabyemeje ngiye kubana nawe uko yamaze kose ni ubwo ni uko imana yabishatse ariko kuba yabishyize mu mutima ibyo bintu nayimushimira bo kera
cyero giri umusore urumva mbere yo kushaka ku mudamu wawe urumva ko byamira kose warateretaga ukaje gutereta abakobwa nyine batandukanye ugushakisha nyine niko abahungu babaho bose ico giye wowe utereta nyine byagendaga bitu utereta abakobwa nyine harimo bavuga bati wowe ntiwakwemera umeze gucyo kose kwazabera abana meze bate ibintu nk'ibyo ibyo mu buzima busanzwe byo bibaho Bon, je ne sais pas si vous avez un animal. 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 Vous kandi imana akaba ko yabishatse kandi imana akaba itanga ikibi n'ikiza uwo ko imana biteguye bagomba kubyakira bakajya banarebareba no ku ruhande hirya no hino kubera ko hari n'abandi bantu wenda bameze ntange nanga se bari hejuru bari hasi yanjye nanjye batafite wenda amaguru n'amaboko ibyo bintu bakabibona bakabyakira Nicyo wabwira nk'umuntu abantu bagitekereza ko umuntu ufite ubumuga nta kintu ashoboye nta kintu yakishoboza cyo nabwira abantu bafite ubumuga ko nta kintu bashoboye byo baba bibeshye ko umuntu ufite ubumuga ni umuntu nk'abandi n'abarashoboye n'abafite icyo yakwigezaho afatanyije n'Imana n'abafatanyije n'abandi bantu Bo hanyuma dusoza nagirango nkubaze urumva ukiri umusore hari uko nyine watekereza kuvuga uti nje ninkura wenda nzaba nk'umuyobozi ninkura wenda nzaba nk'umucuruzi ninkura wenda nzaba nk'umushoferi nyine ibyo watekerezaga kubyo muri kose umunsi nagari ko bimeze uyu munsi urumuhinzi na muntu na mwana uvuga kenshi ngo avuga ati nje nzaba umuhinzi bo kera wowe ukiri mutoya mu nzozi zawe wumva gusaba iki nje cyane mutu inzozi zanjye numvaga nzaba wikorera zabantu umucuruzi ako nkaba nikorera ntakorera abandi bo uyu munsi ubwo umuntu ashaka kugufasha urumva ko yagufasha nko kuba amafaranga ukaba byibuze wajya kwikorera urumva nyine ari nk'amafaranga nyine nkanga yo bavuga ati baraguheza kugira ngo utangire ujye kwikorera cyaje kuvuga amafaranga ni ikintu cyacukoranye nk'uko business zishyigiye ziragoye Leo mwana akenye amafaranga ntangahe nabanje no kubeshya ariko cyuzi cyo nuko cyanze ko mbonye ubushobozi nakwikorera ukagenda ugacuruza nkajya nkacuruza nyine nacuruza mbese hari n'ibintu byinshi cyane bishobora mu bashaka gukora wenda bitwaza kuba nta mafaranga menshi ariko umuntu byamubasha kubaho ndabona ntumubona cyo mu cyaro ntabona ngo turabahinzi umuntu abasha kubona nka wenda yabikamwa cyo yaribonye na yagenda muzamura ku buryo no kwikorera byazajyaho buroboro kuko ntumubona nka wenda kamwa nziza wenda yakamwa nta litiro wenda nk'icumi ku munsi yahagaze wenda nta miliyoni urumva iyo ibonetse ubuzima bwakomeza uburyo nibyo byose umuntu yanabigeraho ubuzima bwakomeza kandi bukaba bworoshye amazina yanjye nitwa Byiringiro Sale nkaba ndi umwana wa Mvuyekure Omar tukaba dutuye mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Rukomo mu kagari ka Nyakagarama nkaba mfite imyaka 23 nkaba nyiri umunyeshuri niga mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye history geography na literature sare naam umeze neza umeze neza umeze neza mbo hanyuma ko byamira kose njye nakubonye mbona nawe ufite ikibazo cyo kuba nyine watangiye kurwara
byatangiye ryari ko numva babimbwiye mu byatangiye nyiri umwana kuko uko ngenda nkura bigenda bikora naje no kujya kwa muganga barambaga ariko ntacyo byatanze nta n'indi miti bamaye uretse kumbaga gusa kandi niwe birambangamira kuko rimwe na rimwe harandya no ku ishuri usanga nabasha kwisanzura mu bandi bitewe n'uko usanga abahungu utameze nk'abandi na komantere ugenda wumva ku ruhande no hirya no hino bigatuma nabasha kwisanzura mu bandi nyine uko byamera kose wa mugaye ntago ntago byoroshye kubera ko abantu ntago babuze kuvuga ibyo bashaka cyane cyane nk'abanyeshuri hari igihe ujya ahantu nko ku ishuri ngenda bizi ko hari n'abanyuzura rero ugasanga bavuga amagambo badahwitse bataze ko ari bukomeretse mugenzi wabo mbo uyu munsi ufite wowe ufite inzozi zimeze gute wumva sare w'ejo bundi azaba ari sare umeze gute sare w'ejo bundi numva azaba ari umuntu ukomeye imana ibishatse nashoje kwiga nubwo abari struggle n'ubushobozi bw'ababyeyi bari bukeya ko rimwe na rimwe hari igihe utajya ku ishuri bitewe n'uko minerivare yabuze ariko numva kubera imana nzapushinga nkagera aho nshaka kugera kuri vision yanjye kuko numva nshaka kuzahindura izina ry'umuryango abatuvuga amagambo mabi bavuga ko bafite ubumuga ntacyo bamaze bakabona ko hari icyo bamaze ndamutse mbonye ubushobozi bwo gukomeza nkiga ndakeka aribyo byamfasha kugera aho nshaka kugera no kugeza umuryango wanjye nkaba nawuhindurira izina Saleh none se uyu munsi urabona uyu munsi ni kuwa gatandatu nagiye kuvuga ngo utagiye ku ishuri wiga nuza wiga muri gurupe wiga utaha wiga na wiga utaha ok nta kibazo hanyuma ura wowe nkaho ukiri mutoya byibuze wenda papa wawe we bagiye wagerageje kwivuza ajya naho ngaho muri Koreya wowe ibyagarukiye mu Rwanda gusa muhita murekera aho ibyagarukiye mu Rwanda gusa n'ahandi hantu nagiye bihita murekera aho ngaho ariko byamere kose wasanga ari uko wenda ukiri na mutoya wowe wenda bashobora kukuvuza bigakunda wenda ugize amahirwe yo kujya hanze mbo ndagira ngo uvuge wenda ni nk'iki wifuza wabwira nk'abantu bari kureba kuri kamera ni nk'iki wabasaba kintu abantu bari kundeba kuri kamera bafite umutima ufasha kandi ukunda ikintu nabasaba ni ukuma sapoti nkabasha gukomeza kwiga kuko ubushobozi bw'ababyeyi bo ni bukeya no kuba ngeze senior form mfite imyaka 23 ni bwa bushobozi bwagiye bubura ukaba wa dropping out sometime ukabona umuntu ugufasha ugasubira ku ishuri ukabasha gukomeza kwiga ariko still nawe ubuzima bw'ababyeyi buracyari bukeya mfite umutima ufasha yamfasha nkakomeza nkiga kuko mfite inzozi nshaka kugeraho kandi nabona ibyo kugeraho uretse kwiga waba ufite umutima ufasha yamfasha nkiga nkabasha gusoza abakoze cyane urakoze cyane turagushimiye kandi uko byamera kose wa mugana ibyo nabwiye muzehe ndamubwira ni ibintu byose biba kubera impamvu kandi uko byamera kose ntabwo imana yaguhereza n'umusaraba utabasha kwikorera hari n'igihe wenda byazanakunda ugakira nubwo muzehe wenda bitakunze mbo urakoze cyane imana iguhe umugisha rero murakoze cyane.